basiga kandi bakabisiga rimwe na rimwe bababaye. Iyo uri umurokore mwiza ikizamini kikaboneka ntabwo ugira gute, ntabwo urebaho. Ibizamini biracyaboneka, byarabuze n'ibigiye cyacu. Hari umuntu ubwiye ngo byarabuze. Iyo uri umurokore mwiza hari ibintu uhomba. Ishuri ryose rishobora kuzuza kuko ryabonye ikizamini, wowe kuko uri umukristo, n'ibindi bifuti byinshi by'inyungu ziva mu byaha. Niko ko inzira irafunganye ariko ntacyo kwicuzwa kibamo. Icyama hakagira unyumva. Haleluya. Hanyuma nshaje ndi mukuru nkazumva nk'umuntu umwe ambwiye ati cyagiye nari mpari muri TTC ya Kabarore, burya nari mpari narakomeje ndakizwa nimitse Yesu mu buzima bwanjye, dore ndi umuntu mukuru nkomeje urugendo. Mutima wanjye wazanezezwa n'icyo. Hanyuma tutahurira n'ahangaha tukazahurira mu ijuru. Haleluya. Isi irashira, izashira, bisa nk'ubuswa kuko abantu bavuga ngo uruma ngo twarayisanze ngo tuzayisiga, ariko ibyo umwami wacu avuga yavuze mu gitabo cye ni ukuri. Igihe kimwe azagaruka kutujyana. Haleluya. Kutabyizera ni uguhomba gukomeye. Bakobwa beza rero namwe bahungu beza, ubuzima ntago bugira draft. Draft murayizi? Rwa rupapuro babaha ngo mubanze mukorereho ibintu muze kubishyira ku rupapuro ruzima. Ubuzima ntibugira draft. Ubuzima ni bumwe. Haleluya. Ibifuti n'amahitamo mabi ubikoreyemo bizaguma ari inkovu ku buzima bwawe. Mu nyumve bakundwa. Haleluya. Umwami wacu yatanze ubuzima bwe kugira ngo tumwimike, tumwizere, hanyuma atuyobore tumukurikire. Kandi kumukurikira nongere bikubwire nibagirwa n'ibintu byose navuze ntibyicuzwa. Uyu munsi ndi umudamu mukuru, mfite abana bakuru, abaruta kure, ariko uwo mugisha nagize wo gukizwa ntago njya nkwicuza. Hagati mu gakiza nararize, narahombye, natakaje ibyanjye, narakennye, narabyutse, ibintu byinshi, ibihanamanga, imisozi, ibyiza, ariko ntacyo kwicuzwa kirimo. Haleluya. Ibibi no kurira byose umwami yarabikoresheje kuntunganya no kuntera kumukunda kurushaho, no kunyambura urukundo rw'ibyisi rwari rwinshi muri njyewe. Yesu ni muzima. Haleluya. Nako nyine navugaga ku buryo nkunda abajene kugira ngo batazakora amakosa nkawe nakoze bakanga gukizwa mu butoya bwabo. Ahubwo umuntu yibeshya akavuga ati ndacyari isi, ariko isi ntibayirya, ahubwo irakurya. Isi iraryana. Isi irakurya, ikakurya, ukagenda upfapfana, ukagera ahantu wumva nawe urambiwe ubuzima bwawe. Ntago bayirya rero, irabarya. Ntuzemere ibinyoma biri hanze ahangaha. Urwandiko rw'Abafilipi igice cya mbere umurongo wa mbere dusome, hanyuma tugeze ku murongo wa 11. Ndakoresha Bibiliya yitwa Ijambo ry'Imana. Ni Bibiliya y'Ikinyarwanda ariko iri mu Kinyarwanda cyoroshye kiba mu mvugo y'uyu munsi. Urwandiko Paulo yandikiye Abafilipi igice cya mbere, ndasoma umurongo wa mbere ngeze ku murongo wa 11, ndaza kugenda ngaruka ku murongo umwe mu kanya, hanyuma tuganira ijambo ry'Imana. Abanyeshuri disina na Bibiliya bagira mwe birumvikana, hari igihe mutaragira amafaranga yo kuzigura, ariko abakozi badafite Bibiliya Imana irabareba. Reka dusome, ariko ntabwo byumvikana cyane kuko ushobora kugira amafaranga ukigurira agashati cyangwa agakweto ka 20 cyangwa ka 15. Siko bimeze? Ubutaha nuyabona uzagure n'iki? Imana ibaha umugisha. Reka dusome urwandiko rw'Abafilipi igice cya mbere, dore ku murongo wa mbere ndageza ku murongo wa 11. Haravuga ngo ngewe Paulo na Timoteyo, abagaragu ba Kristo Yesu, turabaramukije mwebwe intore z'Imana ziri muri Kristo Yesu zo mu mujyi wa Filipi, hamwe n'abayobozi b'itorero ry'Imana n'abadiyakoni baryo. Imana Data nibagirira ubuntu, ibahe n'amahoro ifatanyije na Nyagasani Yesu Kristo. Nshimira Imana yanjye igihe cyose mbibutse. Iteka iyo nsenze mbasabira mwese nezerewe, mbitewe n'uruhare mufite kimwe nanjye rwo kwamamaza ubutumwa bwiza kuva bigitangira kugeza n'ubu. Ndemeza ko Imana yatangiye uwo murimo mwiza muri mwe izawukora, ikawunonosora kugeza umunsi Kristo Yesu azaza. Amen. Tukomeze kuri 7.
sinabura kubagiriraho mwese ibitekerezo nk'ibyo kuko mbahoza ku mutima. Mwese mufite uruhare ku buntu Imana yangiriye, haba ubundi mu ngoyi cyangwa igihe nari mfite uburenganzira bwo kurwanira ubutumwa bwiza kugira ngo bushinge imizi muri mwe. Imana niyo ntanzeho umugabo ko mbakumbuye mwese bitewe n'urukundo rwa Kristo Yesu rundimo. Icyo mbasabira kandi ni ukugira ngo urukundo rwanyu rurusheho kugwira, ngo mumenye byose, musobanukirwe byose, kugira ngo mushobore gusuzuma ibintu, mumenye ikirushije ibindi gutungana, bityo muzabe mudafite amakemwa cyangwa umugayo umunsi Kristo azaza, ahubwo muzabe mwareze imbuto z'ubutungane zihesha Imana ikuzo n'ishimwe mubikesha Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Ngewe Paulo na Timoteyo, abagaragu ba Kristo Yesu, turabaramukije. Mwebwe ntore z'Imana ziri muri Kristo Yesu zo mu mujyi wa Filipi, hamwe n'abayobozi b'itorero ry'Imana n'abadiyakoni baryo. Imana Data nibagirira ubuntu, ibahe n'amahoro ifatanyije na Nyagasani Yesu Kristo. Nshimira Imana yanjye igihe cyose mbibutse. Uwo ni umurongo wa 3. Haleluya. Paulo arimo arandikira iri torero yari yaratangije, araryandikira afunzwe ari muri gereza, ariko arabibuka neza, afite amakuru meza y'umurimo bakorera Imana n'uwo bakoranye nawe n'uwo bakomeje gukora. Umurongo wa 3 uravuze ngo shimira Imana yanjye igihe cyose mbibutse. Haleluya. Reka twibaza aka kabazo: ese ubuzima bwacu, bwawe, bwanjye bujya butera abakunda Imana gushima Imana? Iyo umuntu ankomyeho agatima ari umuntu ukunda Imana, iyo umuntu agukomyeho agatima ari umuntu ukunda Imana, ese bijya bimutera gushima Imana kubera ubuzima bwawe, cyangwa butera impungenge? Imana itugirira ubuntu. Ngo shimira Imana yanjye igihe cyose mbibutse. Haleluya. Abakunda Imana iyo batwibutse turi mu buzima bwo kwera imbuto, bibatera gushima Imana. Ariko iyo turi mu buzima bwagwingiye, nubwo twaba twarakijijwe, abakunda Imana batugirira impungenge. Kajya bibaza tuzi umuntu azaguma mu gakiza? Ese ibyo tuvuga yarabyumvise? Ese ijambo ry'Imana riba mu mutima we? Ese araryumva? Ariko iyo ubuzima burimo bwera imbuto ku bwa Kristo wagezemo, iyo bugenda bwera imbuto, butera abakunda Imana gushima Imana. Imana ishimwe cyane. Ndakwifuriza ubwo buzima. Haleluya. Ubuzima bweza imbuto iteka buzanezeza umubibyi wese. Amen. Tekereza uramutse uhinze umurima, ukawuvomerera, ugashyiramo ifumbire, ugakora ibishoboka byose, ariko jya ugaruka nyuma y'ukwezi ugasanga nta kintu kigeze kimera, ukongera ukagaruka nyuma y'ukundi kwezi ugasanga nta kintu kigeze kimera. Niko ubutumwa bwiza bumeze. Ababiba ubutumwa bwiza bose, ababuharanira nk'uko Paulo yari ameze, abari mu rugendo bakijwe bari imbere yacu, iteka bahora banezerewe kubona imbuto y'Imana yabibwe mu muntu hanyuma igakura, kandi bahora bababajwe n'imbuto zatewe ntizigire icyo zitanga. Imana itugirira ubuntu. Haleluya. Si ibyo gusa noneho by'uko umubibyi yishimira ko imbuto zameze, ahubwo hariho n'uwatanze ubuzima bwe buhinduka imbuto, irapfa kugira ngo twebwe tubeho. Petero yaranditse mu rwandiko rwe rwa mbere, igice cya mbere umurongo wa 23, aravuga ngo kuko mwabyawe ubwa kabiri, ngo mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora. Haleluya. Wari uzi ko ubuzima bwa Kristo bwahindutse imbuto? Buri imbuto iterwa mu murima y'ikigori, usubiyeyo ntabwo wayisangamo, irapfa igafunguka ikazavamo ikigori kigakura. Ubuzima bwa Kristo bwaratanzwe buhinduka imbuto, burapfa kugira ngo wowe nanjye tuboneke. Imana ishimwe cyane. Byababaza Data bikomeye kubona ubuzima bwe bwambara umubiri agahinduka umuntu, akaza agapfa, hanyuma muri uko gupfa ntihabemo umusaruro w'abahungu n'abakobwa bangana natwe. Biba ari igihombo gikomeye ku bwami bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Bimwe mu bintu ngo byanejeje Yesu ku musaraba, ngo yabashe kwihanganira imibabaro y'uburyo bwose kubera ko yabonaga abahungu n'abakobwa bazakizwa muri generasiyo zose. Haleluya. Hanyuma ngo basha kwihanganira isoni zo ku musaraba, yihanganira ikimwaro no gutukwa n'abo yaremye, kandi yari afite imbaraga zo kugira icyo akora bigahita birangira ako kanya. Pilato yaramubwiye ngo wari uzi ko mfite ububasha bwo kugukiza? Yari azi ko arimo kubwira umuntu usanzwe. Muri make, mfite ububasha bwo kugutanga ngo upfe, mfite n'ububasha bwo kukurekura ugakira. Yesu aramubwira ngo ntacyo ubasha gukora utagihawe n'ijuru. Haleluya. Ariko atanga ubuzima bwe
yicwa n'abantu ubuntu yaremye. Igihe kimwe baje kumufata yaravuze ngo murashaka nde, ngo bose baragwirirana. Ni ukuvuga ngo yagombaga kubyihorera agakoresha ubumuntu akemera gufatwa. Imana mu bumana isiga icyubahiro cyayo, itanga ubuzima bwe buhinduka imbuto kugira ngo we nanjye natwe tuzabeho. Gukerensa ibyo bintu, kubikiniramo, ni umubabaro ukomeye mu mutima wa data. Imana itugirira ubuntu ngo kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora, mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Haleluya. Yesu yaje ari imbuto, yaje ari gift, yaje ari impano, atanga ubuzima bwe ngo bupfe kugira ngo ngewe nawe tubeho. Kandi yari impano ijuru ridakurikirana kubwo kwikunda. Buriya twebwe abantu kubera ko twikunda, hari igihe uho umuntu gift cyangwa impano ukajya ushaka gukomeza kukwirahira. Siko bimeze? Haleluya. Wabarangije nk'amashuri wa graduatinze, biba biri ngombwa kuvuga umuntu wakwishyuriye, cyane cyane yatari umubyeyi wawe. Siko bimeze? Kuko twebwe iyo dutanze turakurikirana kugira ngo abantu badushimire ibyo twabahaye. Iyo umuntu yaguhaye inka ugomba kumwirahira. Ariko data yatanze Kristo atari kubw'inyungu ze, ari kugira ngo we nanjye tutazarimbuka. Haleluya. Kristo yabaye impano idategereje izindi nyungu, ari kugira ngo ngewe nawe tutazaba kwa Satani, tuzabane n'Imana mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Umugaragu w'Imana Paulo rero arimo arishimira icyabaye mu itorero ry'i Filipi. Amen. Ku murongo wa 4 arakomeje aravuga ngo iteka iyo nsenze mbasabira mwese nezerewe. Haleluya. Haleluya. Hari umuntu muhura mukaganira iby'Imana imitima ikanezerwa, kuko musanga urugendo ari rumwe, ibibashishikaje ari bimwe, ari ubugingo bw'abantu, ari agakiza k'abantu. Uwo muntu mwaganira mukanezerwa. Ariko birabiha iyo uhuye n'uwitwa umukozi w'Imana mugenzi wawe, mwajya kuganira mukumva umutima wawe wagarukiye inaha ngaha, ni icyubahiro n'iby'isi bikarangira. Birabiha. Ibi rero Paulo arimo avuga ngo iyo nsenze iteka mbasabira nezerewe, ni ukubera impinduka zabaye mu itorero ry'i Filipi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Arakomeje ngo mbitewe n'uruhare mufite kimwe nanjye rwo kwamamaza ubutumwa bwiza kuva bigitangira kugeza n'ubu. Ndagira ngo mbibutse ko uyu muntu urimo kubyandika ari muri kondisiyo zitari nziza ku bijyanye n'umubiri. Arafunzwe, hari uburenganzira bumwe yatakaje, ariko umva uko arimo kuvuga ngo iteka iyo nsenze mbasabira mwese nezerewe, ngo mbitewe n'uruhare mufite kimwe nanjye rwo kwamamaza ubutumwa bwiza kuva bigitangira kugeza n'ubu. Haleluya. Ngo nezezwa n'uruhare mufite rwo kwamamaza ubutumwa bwiza. Uyu munsi ndasa nk'ari nge muvuga butumwa mukuru, ariko reka mbabwire, si nge muvuga butumwa mukuru. Uzo muvuga butumwa mukuru ni wowe wakijijwe urarana na wa mwana wundi utari wakizwa, utitaye no ku bya Yesu. Burya ni wowe muvuga butumwa mu buzima bwe. Hari umuntu unyumvise? Kuko azakwitegereza, azitegereza ukubaho, bimutere kwifuza haraho uwo Yesu ujya uvuga, uwo Yesu ujya uririmba, cyangwa se bibabaje bimutere kumuhunga. Ejo bundi hari umudamu twaganiraga, ni mukuru arangana nanjye, yakuze we akunda Imana. Hanyuma mu rusenge, mu ishuri aho bigaga hari abakizwa, yakundaga Imana ariko atari mu bo twita abakizwa. Hari umukobwa ngo waririmbaga neza, wasengaga neza, ni umumama mukuru ungana nanjye cyangwa undi utaho gato. Hari umukobwa waririmbaga neza muri korali, wasengaga neza cyane, yari umukristo mwiza urebeye inyuma. Bukeye ibyago biraba, uwo mudamu abura rinete nkizi. Abuze rinete mu ishuri, barashakisha umuntu watwaye rinete, ibyago bigwa kuri wa mukobwa mwiza uririmba neza, usenga neza. Asanga niwe wibye rinete. Yarababaye, yanga icyitwa abakizwa kuva iyo myaka yose. Akijijwe ejo bundi, ngira ngo ni nko muri corona. Mwibuke ko ni umuntu mukuru ungana nanjye cyangwa uruta nk'imyaka 2. Nshuti z'Imana, muraba agaciro gakomeye mu maso y'Imana. Umuvugabutumwa uzagenda siwe muvugabutumwa mu buzima bw'umuntu murarana. Umuvugabutumwa mu buzima bw'umuntu mubana utaragira umugisha nk'uwo wagize wo kwita ku bya Yesu, umuvugabutumwa afite ni wowe. Ariko Imana ishime ko bidahora bigenda nabi. Hari undi mudamu nzi, ni umuyobozi muri kino gihugu, yarakijijwe, yari umuntu wakuze ari ku murongo. Murabona abantu bakura bari ku murongo ntibajagarare kandi atari n'abarokori. Murabazi, murabafite. Yari umukobwa ugira gahunda kandi w'umuhanga mu ishuri, biga kuri kaminuza i Butare. Babaga mu gashambrete, ari abantu nka 6, abakobwa nka 6. Murabizi rero abantu bapfa ibintu.
bagapfa aho washyize ibase yawe, aho washyize igitenge cyawe, aho washyize kamambira, aho washyize utuntu, abantu bakabipfa. Hakabamo umukobwa umwe uhorana amahoro. Abandi banyeshuri batagiye gufata ibyo kurya, ubafatira ibyo kurya, ibintu byose akabikora neza. None wa mudamu ndimo mvuga uyu munsi yarakijwe n'umuyobozi ukomeye muri kino gihugu, akitegereza uwo mukobwa agasanga uwo mukobwa atandukanye n'abandi. Uwo mukobwa ntabwo yavugaga ibya Yesu, yabivugaga yageze aho basengera, ko urumva bafite amatsinda ahantu basengera mu buryo butandukanye, mu masosiyete atandukanye y'abanyeshuri. Ariko muri doma aho babaga, umukobwa yera imbuto, akamureba akabona itandukanye, agasanga afite amahoro, agasanga ibyo kwishura arabishyira ku murongo, nawe arabikora neza, ibintu byose biri ku murongo. Hanyuma ubwo buzima bwe bugatera uwo mudamu ndimo mvuga guhora yitaye kuri uwo mukobwa. Bukera muganiriza, bukera mutumira mu iteraniro ry'abasenga. Uwo mugore ndimo mvuga yakira agakiza kuva icyo gihe muri kaminuza. Uyu munsi nawe n'umudamu mukuru yagumye muri Kristo kubera umuvugabutumwa bararanaga mu gitanda, utafashe mikrofone, utarambuye Bibiliya, ariko ufite ubuzima bwa Yesu bugaragara muri we. Muranyumva nshuti z'Imana? Haleluya. Umuvugabutumwa wa kure rimwe na rimwe tutamwegereye ntitumenye niba ibyo avuga ari nabyo abamo. Yesu ashimwe. Ushobora kundeba ukavuga ati sura mudamu twabwirwa n'iki byo avuga ko ari ibyo abamo, ariko Imana ishimwe ko nazanye n'abavandimwe nabo mu nzu yanjye. Ubwo uvuga ko ibyo mvuga ari ibyo ngira gute, hari ibyo mbamo. Nta wundi bajya mvuga ati jyane byawe turabizi. Ariko umuntu mubana iyo yeze imbuto z'ubutumwa bwiza bikubwira Kristo wanze ukunze. Reka mbabwire, abanyabwenge b'iyi si barimo barakerensa Bibiliya, baravuga ati ni igitabo cy'amateka, n'amateka y'Abisiraheli, n'ibintu begeranyije, kwanza ni ibintu by'abakoroni. Ariko reka mbabwire ikintu kitavuguruzwa, ni ubuzima bwahindutse. Haleluya. Twapfa idini ryanjye, tugapfa ibyo twemera bikanyurana, ariko ubuzima bwahindutse nta muntu wabuvuguruza. Mana ishimwe cyane. Umugani wa mugabo w'impumyi wavuze ati icyo nzi nuko nari impumyi, none ndagira gute, none ndareba. Abakuru b'isinagogi barimo kuvuga ati uriya muntu wagukije n'umunyabyaha, dore akora n'ibitangaza ku isabato. Aravuga ati ikintu kimwe nzi, nari impumyi none ndareba. Haleluya. Ntago wamakanya icyo Yesu yakoze mu buzima bwanjye. Ndiyizi mfite amafaranga ntafite amahoro, ndiyizi nyiri umugore mutoya, ibizi inyuma bisa neza ntafite amahoro, ndaniyizi Yesu yarageze mu buzima bwanjye. Haleluya. Ndiyizi ntsindwa n'ibyaha n'inzangano, ndaniyizi bitakifiteho imbaraga. Ntago ibyo bintu umuntu abivuguruza. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Uretse n'ibyo byaha byamwe imbere, kuko iby'inyuma icyo gihe ntabyo nari mfite cyane, ariko n'abari bafite iby'inyuma baruharwa, indaya n'abasinzi n'abaroga, ntabwo imbaraga za Yesu zibageramo ngo zigabanuke. Iyo bahuye na Yesu by'ukuri bitari uburyarya bw'idini, barakizwa. Rero mbabwire, impinduka zikoreka mu imbere nta muntu wazivuguruza. Bakita igitabo cy'abakoroni, bakita ubuswa bw'abatize, ariko impinduka ziza mu muntu nta muntu wazihakana. Niyo mpamvu ni byiza kwakira agakiza, ariko ni byiza cyane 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 kukabamo. Hanyuma imbuto zikomboka mu kwakira Yesu kagaragarira muri twebwe. Imana ishimwe cyane. Uyu mugabo w'Imana rero arimo kuvuga ngo iteka iyo nsenze mbasabira mwese nezerewe, ngo simbiterwa n'uruhare mufite kimwe, ngo mbitewe n'uruhare mufite kimwe nanjye bwo kwamamaza ubutumwa bwiza kuva bigitangira kugeza na n'ubu. Aranezerewe, afite umunezero adashobora kwamburwa. Arimo arabivuga ari muri gereza kubera ko Abafilipi batumvisha ubutumwa bwiza gusa ngo bigarukiraho, ahubwo ubutumwa bwiza bumvise bwarakuze. Bakomeje gufatanya n'umugabo w'Imana Paulo kwera imbuto z'ubwo butumwa bwiza. Amen. Kuri 6 ngo ndemeza ko Imana yatangiye uwo murimo mwiza muri mwe izawukora ikawunonosora kugeza umunsi Kristo Yesu azaza. Haleluya. Ndizera ko Imana yatangiye umurimo mwiza muri mwe. Uriya murimo wose tumaze kuvuga, imbuto y'Imana yahageze, abantu bagakizwa, bakagenda bera imbuto zazanywe n'ubutumwa bwiza bakiriye. Uwo murimo y'Imana utangiye mu mutima, ntabwo ushobora guhagarara. Haleluya. Ngo ndemeza ko Imana yatangiye uwo murimo mwiza muri mwe izawukora ikawunonosora kugeza umunsi Kristo Yesu azazira. Muri Bibiliya yera haravuga ngo icyo nzi neza rwose ntashidikanya nuko yatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. None ufata akanya ko kwibaza, ese uyu murimo warakoretse mu mutima wanjye? Ese naramwizeye? Ese nemeye iki ubutumwa bwiza buvuga? Niba bigisa n'inkuru ziri kure, niwongere utega amatwi. Kwizera kuzanwa no kumva. Haleluya.
wibyiyima nk'uko ngewe nabyiyimye igihe nari nkiri mutoya. Butega amatwi, ngwino mu biterane, ngwino muri Bible study, ngwino haba ijambo ry'Imana rivugwa kugeza igihe bizaguhindukira ubuzima. Wibihunga. Imana ishimwe cyane. Ngo icyo nzi neza rwose ntashidikanya nuko yatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. Nicyo twari turimo kuvuga uyu munsi. Ariko si umurimo waratangiye muri wowe? Haleluya. Uyu murimo se uvugwa ni uwuhe? Tuvugeho gatoya. Ni umurimo ukorwa mu mutima w'umunyabyaha, umurimo w'ubuntu. Mu rwandiko Paulo yandikiye Tito 2:11 ndahakunda cyane. Haravuga ngo atajya kuri 11 ngeze kuri 13. Tito 2:11 aravuga ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse. Haleluya, haleluya. Nkundira ijambo rivuga ngo abantu bose, kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse. N'abantu bose. Hari igihe ushobora kureba umuntu ukavuga uturiya se koko Mana agakiza kamufata. Yego kamufata. Burya Yesu ntabwo yaje kudukiza ibyaha biri inyuma, yaje kudukiza icyaha kibamwe imbere cyitwa kwigomeka ku Mana, cyitwa kwiyobora. Birya ubona inyuma yasinda, yasambana, yabeshya, yakwangana, arya ni amashami y'icyaha nyamukuru. Icyaha nyamukuru ni ukwiyobora. Kandi hari abantu biyobora bakiyobora mu bintu bisa nk'aho ari byiza inyuma, ariko abo nabo nibatimika Yesu nubwo baba ari bangeso nziza nabo bazarimbuka. Mwibuke rya jambo rivuga ngo abantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Imana itugirira ubuntu. Aratubwira rero uyu mugaragu w'Imana ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse kandi ntibwagarukiyeho, bukomeza umurimo wo kutwigisha. Cya gikorwa Yesu akora cyo gukomeza umurimo muri twe. Ngo ubwo buntu butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi. Haleluya. Iyo umuntu yakiriye ubuntu bubonerwa muri Kristo Yesu, haba hatangiye umurimo, nta guhagararira, urakomeza. Ngo ubwo buntu bwabonekeye abantu bose bumaze kuboneka, buraza bwigisha na Hortense, ariko Mana yanjye, buraza bunyigisha kureka kutubaha Imana. Buraza bugenda bunkamuramo irari ry'iby'isi. Mana ishimwe cyane. Butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda. Bugusanga uri umunyakajagari bukakwigisha kujya wirinda. Ngo bukatwigisha kujya dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none. Kandi dufite icyo dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo. Haleluya. Ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Nibi baririmbaga mu kanya, nubwo uyu mubiri ugenda usaza, Mana ishimwe cyane, ntacyo bitwaye, kuko umuntu wamwe imbere ategereje ibyiringiro by'umugisha byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo. Uwakijijwe by'ukuri ibyo byiringiro arabifite. Ariko wakira inyigisho zivangavanze, shyiramo Yesu mukeya zikavangavanga, ibyiringiro bye bigarukira ku bintu by'inaha ngaha. Ibintu by'inaha ngaha tubisangiye nabo baha Imana n'abatayubaha. Mu bantu bazatsinda ibizamini by'ejo bundi harimo abana beza b'abakristo, harimo n'abana babi batari abakristo bazatsinda ibizamini kuko wenda biga. Hari n'abantu nagiye mbona n'abantu bigirira ubwenge bataniga, namwe mujya mubabona, ntajya kora etide ni kajagari, ariko ikizamini yajya gukora akagikubita. Ariko we ntuzamwishinge, wowe uzajya wiga kore na etide. Ibintu tudasangiye by'inaha ngaha ni ibyiringiro by'umugisha byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Uyu murimo kandi ni umurimo utera umunezero w'igitangaza imbere y'abamarayika. Haleluya. Bibiliya tubwira muri Luka 15:10 ngo ndababwira yuko ariko haba umunezero mwinshi imbere y'abamarayika b'Imana bishimira umunyabyaha umwe wihannye. Kaduha Imana icyubahiro. Haleluya. Turavuga ngo tuyihe Imana icyubahiro tukayizamura amaboko, nibyo nubwo icyubahiro kiva mu mutima, ariko ikintu gitera umunezero abamarayika b'Imana ni ukubona umunyabyaha umwe wakiriye wa murimo w'ubuntu ugakoreka mu mutima we akihana. Ngo abamarayika imbere y'Imana bagira umunezero mwinshi. Ndago Bibiliya yigeze itubwira ngo mu ijuru haba impundu iyo hari umubyeyi watinze kubyara akabyara. Ibyo bintu si byiza, bituremera impundu twebwe abitorero. Ni ukuri umuntu abyaye yaratinze kubyara, umutima wanyu uranezerwa. Iyo umuntu atabawe akabona akazi amaze imyaka myinshi mu bushomeri, ubuzima bwacu buranezerwa. Ariko iyo minezero tuyisangiye n'abubaha Imana n'abatubaha Imana. Muranyumva bakundwa?
turaza gusenga mu kizamini muzagitsinde, nimujya mu kiruhuko n'abandi bazajya muzagira amahoro, ibyiza by'inanga tubihabwe na data, turanabikwiriye. Ariko niryari ngo habe umunezero mwinshi imbere y'abamarayika b'Imana? Ni igihe umunyabyaha yihannye. Kubera iki? Abahawe iby'iteka ryose. Kuko tujya tubyara abo twabyaye ejo bakarwara cyangwa bagapfa, tujya twunguka mu bucuruzi ejo tugahomba. Niyo tutanahomba tugakomeza tukunguka tukazagenda dusaza dusigiye abana bacu iminani n'amafaranga, iyi si izazingwa nk'urupapuro. Uravuze uti vugire wa mukecuru witahire, izazingwa. Iyo umuntu ari muto, kera najyaga numva imyaka 30, ari kera mana yanjye ntazanayigeze. Bukeye 30 iraza, ubu ngundi hafi kuzayikuba kabiri. Isi n'umubiri biranyaruka. Mani tugirire ubuntu. Haleluya. Uyu murimo twavugaga Yesu akomeza mu muntu ni umurimo kandi utuma abavuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bukuri batazigera barekeraho kuvuga ubutumwa mwiza igihe cyose isi izaba ikiriho. Mu gitondo nafashijwe n'indirimbo, ntabwo nzi kuririmba ariko nyafashwa n'indirimbo. Iravuga ngo uwanyimika nkaba umwami w'ishyanga rinini riti, ndimbata y'icyaha cyose sinabikunda, ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye, sinkita ku biri mu isi, Yesu aranyuze. Uwanyimika nkaba umwami w'ishyanga rinini gute? Muri make uwanyimika uyu munsi nkaba perezida w'igihugu gikomeye ku isi, ariko nkaba imbata y'icyaha. Iyo bigereranyije no gukurikira Kristo, yahitamo gukurikira Yesu. Haleluya. Cyama bikiyandika mu mitima yacu ngo nge mpisemo Yesu murutisha iby'isi byose, andutira amafaranga cyangwa izahabu, nge nkunda uwabambwe murutisha n'amatungo, andutira n'amasambu n'amazu meza. Nari nyirimo kuvuga uyu munezero, uyu murimo Yesu yakoze mu mutima ni utera abavuga butumwa bwiza bukuri kutazigera barekera kuvuga ubutumwa bwiza isi kiriho. Haleluya. Umuyobozi wa gahunda mukanya yabivuze ko turashimira Imana ko yahamagaye abanyabwenge, igahamagara abaswa, igahamagara abafite amafaranga n'abatayafite, igahamagara abatoya n'abakuze. Haleluya. Na n'uyu munsi Imana iracyahamagara abantu ikabakura muri gahunda bari barapanze zitari mbi, ikabaha umurimo wo kugenda bayivuga. Haleluya. Bamwe byahindutse ubuzima bwabo, nta kindi bakora, abandi bavuga ubutumwa bwiza barimo barera abana cyangwa barimo bacuruza, ariko isi kiriho abantu bavuga ubutumwa bwiza bukuri nabo bazahoraho. Hari igihe ibyaha bigwira mu isi, abantu bagacogora, benshi bari batangiye umurimo, twagira agatsiko twibwira ngo hari igihe hazaba ururangurura. Reka mbabwire, abantu barangurura nka Yohana Umubatiza bazahora ahantu hose. Imana izahorana abahamya. Ntishobora kubura abantu muri kino kigo, ntishobora kubura abantu mu mijyi minini cyangwa mitoya, kugira ngo abantu bose bavutse mu isi bagire byibuze umuntu babwira ubutumwa bwiza. Haleluya. Cyamukanyumva. Abo bashinzwe iki bajyana ubutumwa bwiza? Nta kindi no kugira ngo uriya murimo Yesu atangira mu mitima y'abantu ugenda ugera muri benshi bashoboka. Haleluya. Mugaragu w'Imana Paulo yatwandikiye mu Baroma 1:16 aravuga ngo ubutumwa bwiza ntago bunkoza isoni. Kuki butamukoza isoni? Nuko ari imbaraga ihetse. Haleluya. Ihetse imbaraga zitera uwo bwizeye wese gukira. Imana ishimwe cyane. Imana izahorana abantu basize ibyabo kubwo ubutumwa bwiza kandi badafite indi migambi, bashaka ko abantu bakizwa. Amen. Reka nkomeze uyu mugaragu w'Imana Paulo kuri 7 aravuga ngo sinabura kubagiraho mwese ibitekerezo nk'ibyo. Reka nsubiremo 6 kugira ngo 7 tuyumve neza. Ngo icyo nzi neza rwose ntashidikanya nuko yatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. Aho ni muri Bibiliya yera. Hanyuma kuri 7 ngo sinabura kubagiraho mwese ibitekerezo nk'ibyo kuko mbahoza ku mutima. Ngo mwese mufite uruhare ku buntu Imana yangiriye, ngo haba ubundi ku ngoyi cyangwa igihe nari ngifite uburenganzira bwo kurwanira ubutumwa bwiza kugira ngo bushinge imizi muri mwe. Mwumvise ibitekerezo abafiteho. Ngo sinabura kubagiraho mwese ibitekerezo nk'ibyo kuko mbahoza ku mutima. Ngo mwese mufite uruhare ku buntu Imana yangiriye, haba ubundi ku ngoyi ngo cyangwa igihe nari ngifite uburenganzira bwo kurwanira ubutumwa bwiza, ngo kugira ngo bushinge imizi muri mwe. Ibihe bitekerezo byo kumenya neza ko yatangiye umurimo muri bo izawusohoza. Haleluya. Kuko umurimo yarawitegereje wari waratangiye muri bo, abona imbuto zawo, abona impinduka zavuye mu murimo Yesu yakoze muri bo.
Haleluya. Arakomeza arabahamiriza, aravuga ngo mbafiteho ibitekerezo byiza, ndabizi neza ko yatangiye umurimo muri mwe izawusohoza. Niki gituma dushidikanya iby'iri jambo ku murongo wa 6? Nuko rimwe na rimwe ahantu imbuto iba yarabibwe utegereza imbuto zivamo ukazibura, ukibaza si imbuto yarabibwe cyangwa ntabwo yagezemo. Ahantu hose imbuto y'ukuri yageze byanze bikunze izamera, kereka iguye ku butaka bw'akara cyangwa se mu nzira cyangwa se inyoni zikabutwara nk'uko amaganya yisagira, hanyuma iyo mbuto ntishore imizi, ariko iyongeye ikavomera ikongera ikumva amazi ariryo jambo ry'Imana, ya mbuto iramera. Niyo mpamvu rero umugaragu w'Imana yabandikiraga afite umunezero, kuko yagiye kubonabona nabo bahagurutse kurwanira ubutumwa bwiza nk'uko ari mwaburwanirira. Haleluya. Nimuza gukomeza hepfo tutari busome, muraza kubona uburyo Paulo yavuze ngo igifungo cyanjye, gufungwa kwanjye ngo ntibigeze bituma ubutumwa bwiza busubira inyuma, ngo ahubwo byakomeje abera. Haleluya. Aho ijambo rizima ryageze, nubwo umuntu yacishwa mu mibabaro, inyifato ye yo gukomeza kwera imbuto bikomeza abandi bera nabo baca mu bikomeye, bakavuga ngo natwe tuzacogora, ubwo n'abariya nabo batacogoye. Icyaduha tukabona abasore, abakobwa bakomereye mu byo bizeye, bemereye imbuto ntizaguma imeze nk'amagambo, ahubwo ikabyara ubuzima. Nibyo mbifuriza. Habavuga Imana turi ibihumbi n'ibihumbagiza, ariko abagaragara mu Imana tuzahora dukenewe. Nagira ngo ko ijuru rigukeneye. Haleluya. Ritagukeneye urivuga gusa, ahubwo rigukeneye ugaragaza imbuto y'Imana wakiriye. Arakomeza aravuga ku murongo wa 8 ngo Imana niyo ntanzeho umugabo ko mbakumbuye mwese, ngo mbitewe n'urukundo rwa Kristo Yesu rundimo. Uwo murongo murawumvise? Ngo ndabakumbuye mwese mbitewe n'urukundo rwa Kristo rundimo. Paulo yageze ahantu nta bintu byo guca ku ruhande bikiba mu mutima we bikimuranganamba, abakumbuye kubera urukundo rwa Kristo ruri muri wowe, ruri muri bo. Abagiye gutaha muri vacances, haleluya. Ukumbuye bande kandi ubakumburiye iki? Mukumbuye bande kandi mubakumburiye iki? Urukundo rwa Kristo. Niba ari ukubera urukundo rwa Kristo, imbuto zanyu zizagenda zigwira. Ariko nugira urukumbuzi rusanzwe nk'urwabisi, yakumbura umuhungu, yakumbura umukobwa, akumva umutima urahagaze, tuzashidikanya ko imbuto yahageze. Ni ikinyoma. Aravuga ngo mbakumbuye urukundo mwese, ngo mbitewe n'urukundo rwa Kristo Yesu ruri muri njyewe. Ni ukuvuga ngo umutwaro we n'ukubasabira ngo bakomere mu buntu bakiriye, umutwaro we n'ukubasabira ngo bakomeze bafatanye nawe kurwanirira ubutumwa bwiza. Reka mbabwire bajene, bana banjye kandi bana b'Imana, haleluya, nimwe bavuga butumwa bwiza ku bantu batoya, kuko ibimpinyuza, ibimpiga, challenges mfite zitandukanye n'izanyu. Haleluya. Ariko nukomerera muri Kristo, n'imbuto yageze muri wowe, uzaba ufite ururimi rubasha kuvugana na mugenzi wawe mungana. Amen. Haleluya. Ashobora kunyumva akantega nk'amatwi, ariko akavuga ati none se mama Hortense yabuzwa n'iki kwivugira? Urugendo ararucagashije, arugeje kuri, yarabyaye, ni mukuru, nta kintu agishaka, none se ubundi yabuzwa n'iki kuvuga biriya? Ariko umutoya niyumva wowe uvuga nk'ibi mvuga ukanabibamo, azavuga ati yuko ari mugenzi wanjye, ko turarana twese twiga dushaka amanota, ko twese tugowe n'amafaranga atari yanagwira, ko twese turimo twibaza ko bizagenda naho n'ibyo tuzazana ku ishuri ubutaha, ko twese dufite ibintu bimeze kimwe, ko bashuga dadi na bashuga mami ko bakomanga, ariko akabona we ntiwitabye, ubuzima bwawe buzamubwiriza. Muranyumvise? Haleluya. Haleluya. Umusore n'inkumi bazabona undi musore n'inkumi udashishikajwe gusa na iPhone 10 kangahe sinzigezweho, akabona murangana, mufite ibibahinyuza bimwe, ariko yajya kubona akabona utumbiriye Yesu, utumbiriye kwita ku buzima bwawe no gukora icyakuzanye. Ahangaha ikintu cya mbere kihababesheje ni ukwiga, hanyuma murimo kwiga mukanasenga, mukiga n'ijambo ry'Imana, ariko ntabwo mwazanywe no gusenga, mwazanywe no kwiga, hanyuma mukiga mukagira gute? Mugasenga, mukiga n'ijambo ry'Imana. Kubera ko usenze mu gitondo saa 6 nimugoroba ntiwige, utsinzwe wataha, kandi ntabwo byahesha Imana icyubahiro. Ariko ubuzima bwawe bubaye ku murongo, buhesha Imana icyubahiro kandi bugakurura bagenzi bawe. Haleluya. Byibuze ab'umwami yareheje bakureba nabo bagakomera muri urwo rugendo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ku murongo wa 9 ngo icyo mbasabira kandi ni ukugira ngo urukundo rwanyu rusheho kugwira, ngo mumenye byose, musobanukirwe byose. Aba bantu asabira ni abantu bakiriye ubutumwa bwiza,
ni abantu bizeye ijambo ry'Imana, ni abantu umurimo wa Kristo watangiye mu mitima yabo, ariko ntabwo urugendo rurangiye, ahubwo rurakomeje. Arababwira ku 9 ngo icyo mbasabira kandi no kugira ngo urukundo rwanyu rurusheho kugwira, murusheho gukunda Kristo. Nanjye icyo mbasabira nshuti z'Imana ni ukugira ngo urukundo mwakunze Kristo rutuma mwakwicara mu gitaramo nk'uku rurusheho kugwira, ngo mumenye byose, musobanukirwe byose. Uko ugenda urushaho gukunda Yesu niko urushaho kwifuza kumenya ibye. Haleluya. Niko utega amatwi abavuga ibye, niko ujya mu ijambo ryo ukarifatiramo umwanya, kuko urukundo rugenda rugwirira muri wowe, wifuza kumenya iby'uwo mugabo wagukunze akagupfira. Ariko iyo umuntu arimo kubwira ngo urumva ngo ngiye singira umwanya, ngo biriya bintu ngo ntabwo mbigirira umwanya, nuko urukundo rukiri rutoya, rukiri rukeya nako. Haleluya. Uzabikoreshwa gushaka Yesu, uzabikoreshwa no kwifuza kumenya wagukunze kurutaho, kandi uzabikuramo inyungu nyinshi. Reba zimwe mu nyungu zivuga aha ngaha, ndimo ngana ku musozo, ku murongo wa 10 n'uwa 11. Kwifuza kumenya Yesu bibyara inyungu nyinshi. Imana ishimwe ko byahawe abantu bose. Imana ishimwe ko kumenya Yesu bitabikiye mu muntu umwe ngo turinde kujya kumushaka. Imana ishimwe ko ijambo ry'Imana riri available ku bantu, kuba mufitiye inyota bose. Umva inyungu zimwe yatubwiye aha ngaha zizanwa no kwifuza kumumenya birushijeho. Ku 10 yatubwiye ngo kugira ngo mushobore gusuzuma ibintu, mumenye ikirushije ibindi gutungana. Uko tugirira Kristo inyota, gusuzuma kwacu kurakura. Ujya kubona ukabona umuntu nubwo ari mutoya ariko afite ubwenge bw'ubushishozi bwamushyize ku murongo. Ubundi imbuto Yesu yageze muri twebwe nta kintu na kimwe idakora mu buzima bwacu. Iduha kwita ku masomo, ikagera no mu isuku n'uburyo dusa n'uburyo twitwara, ikaduha gushyira ibintu ku murongo, ikaduha kurobanura mu nshuti, tukamenya izo tugendana n'izo tutagendana. Haleluya. Guhishirirwa Kristo biragenda bikinjira mu bintu byose bigize umuntu. Uko urushaho kumwegera ni kumenya ko umuhagarariye, nawe bikagutera ubuzima bwo kwitwararika. Amen. Ngo kugira ngo mushobore gusuzuma ibintu, uko umumenya uzahabwa ubushobozi bwo gusuzuma ibintu, wongererwa ubushishozi, wongererwa ubwenge, ngo mumenye ikirushije ibindi gutungana, ngo bityo muzabe mudafite amakemwa cyangwa umugayo umunsi Kristo azaza. Haleluya. Icyampa ukarushaho kwifuza kumumenya, kugira ngo wongererwe gushishoza, wongererwe kumenya, wongererwe gusuzuma ibintu. Iyi si yuzuye uburiganya n'ibinyoma byinshi, ariko uko twegera Kristo, umwuka ugwira muri twebwe, tukabasha gusuzuma ibintu. N'abavuga ubutumwa nabwo tukabasuzuma, tukavuga ngo uyu ndakomeza mwumva aranyegereza Kristo, uyu nta munyegereza. Uko turushaho kumwegera, duhabwa discernment, duhabwa kurobanura ibizima n'ibitari bizima. Ariko iyo tutamwegereye, ibikubita byose biratujyana. Ujya kuri social media wabona umukobwa waguze imodoka y'igitangaza miliyoni 100, ugahita uvuga uti nanjye nibira nshaka. Miliyoni 100 atari umurage w'ababyeyi nabo babakire cyane. Umwana w'umukobwa w'imyaka 25 yabazikuye he? Yabazikuye he? Turabyumva neza ko zitava mu nzira nziza. Umusore sewe, hari igihe abakobwa bashuka akavuga ati ndashaka kurongorwa n'umuhungu w'umukire kandi muto. Abato ntibaba bakire, baba bakirimo gushaka amafaranga, baba bafite ibitekerezo n'imbaraga zo gukora bakazabigeraho. Ariko si umwana w'umusore atari umurage nabwo w'abaherwe. Umwana w'umusore imyaka 28 26 uramushaka miliyoni 100 n'imodoka yayikoreye ryari mbese ko aribwo kiva mu ishuri. Ni kinyoma. Ariko tutegereye Kristo, ibyo biradushuka bikadutwara. Ukumva wifuje ubuzima bw'umukobwa kuko ejo yifotoreje Dubai, ejo yifotoreje muri Amerika, ejo yifotoreje sinza handi ntazi, ejo yagiye Miami, ubwo buzima bukagukurura. Ukifuza kwifotoza nko yifotoza ahinduranya ari amakanzu. Byaba bivuye hehe ku mwana w'imyaka 24? Ariko iyo twegereye Yesu, biduha ngo kugira ngo dushobore gusuzuma ibintu, tumenye ikirushijeho gutungana. Turabireba tukabona ni byiza, ariko ntitubitinzaho amaso, ntitunabyifuza ko tumenya ko bitavuye mu nzira nziza. Haleluya. Ngo bityo muzabe mudafite amakemwa cyangwa umugayo umunsi Kristo azaza. Ngo ahubwo muzabe mwareze imbuto z'ubutungane zihesha Imana ikuzo n'ishimwe, mubikesha Yesu Kristo. Amen. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Tugiye gusenga. Urugendo rwawe na Kristo rugereye hehe? Ngo umurimo mwiza yatangiye azawukomeza. Ufata ajya ku kanya ko kwibaza ngo ese umurimo waratangiye muri njyewe? Ese umurimo waratangiye? Ese naramwizeye? Ese namwemereye
ko mpaguruka ku ntebe y'umutima wanjye, ngahaguruka ku ntebe y'ibyemezo byanjye, nkamubwira ngo ngwino wicare uyobora ubuzima bwanjye. Abantu benshi bakoze rya sengesho ryo tuvuga dusubizamo abantu yo kuvuga ngo Yesu mbere umwami, mbere umukiza, ariko ntibakwemera ko aba umwami w'ubuzima bwabo. Benshi bakomeje, not benshi, bamwe bakomeje kuyobora ubuzima bwabo nk'uko babuyoboraga batarimika Yesu. Iyo ni imbuto itareze. Ariko imbuto yeze, Hortense ahaguruka ku ntebe y'umutima we, hakicaraho Yesu. Ibyanjye nibyo nibwiraga, nibyo nahitagamo, nibyo nakundaga, bikagenda bivaho. Nitoza kwakira ibyo Yesu akunda, mutega amatwi, ahanyerekeza abariho nerekera. Ntabwo ndimo mvuga ngo twese tuzaba bavuga butumwa dufate mikrofone, sibyo byangombwa. Ubuzima bwanjye ndi mu rugo bwo mwibanga nibwo bw'agaciro maso y'Imana kuruta gufata mikrofone nkajya imbere y'imbaga. Uko mbanye nawe, ese ndamwumvira? Ese ndimo nditoza kumwumvira? Umwe mu bo twaganiraga ijambo ry'Imana ejo bundi yanyunguye vocabulaire yanejeje. Yaravuze ngo umwe ni umunyabyaha urimo kuva mu byaha, undi ni umunyabyaha urimo kubijyamo. Iyo imbuto ya Yesu igeze mu muntu, umuntu niko ashobora kuba kirimo gukora ibyaha, ariko aba ari umunyabyaha urimo kuva mu byaha, ntago aba ari umunyabyaha urimo kubiganamo. Niba bivuga ngo wakira imbuto ya Yesu mu buzima bwawe ariko ukaba urimo kugana mu byaha, ntago iyo mbuto irashora imizi muri wowe. Nagira ngo kandi mbabwire inshuti z'Imana ko Yesu akeneye abantu batavuga, ahubwo baba muri ubwo buzima. Izina ry'Imana rirahinyuwe, abantu barabisuzuguye, abantu barabikeresheje, babiciye amazi wa mugani, kubera ko rimwe na rimwe batureba bagasanga ibyo tuvuga bidasa nuko tubayeho. Cyane cyane nk'ubu muba muri community imwe muziranye, umukristo ukuri muri mwebwe arazwi, utari ukuri nawe muba mumuzi. Mureke uyu mugoroba utubera umugoroba w'impinduka. Turimo turacelebra imyaka 10 no muri mumaze, ariko reka tubwire Imana ngo ndashaka impinduka zo kuri mu mutima wanjye, ndashaka kuguhagararira by'ukuri. Ari amagambo twasomye hariho Paulo yavuze ngo nejejwe nuko mwafatanyije nanjye kurwanira ubutumwa bwiza. Kurwanira ubutumwa bwiza so gufata mikrofone ngo tuburane nabo tutizera kimwe, munyumve, tudahuje doctrine, tudahuje imyambaro, tudahuje ibinibi, si icyo. Uko siko barwanira ubutumwa bwiza. Kurwanira ubutumwa bwiza, umugaragu w'Imana yavugaga, ni ukuri twamenye tukaguhagararamo, tukifuza gusana ko akaba ari byo duharanira. Ngo ndabashimira ko mwafatanyije nanjye kurwanira ubutumwa bwiza. Nuvuga ibya Yesu twumvise nibyo turimo dushaka, turamwinginga. Niyo dusitaye tubabazwa nuko tutamuhagarariye neza, duhora twifuza ko dusa nawe. Uko niko kurwanira ubutumwa bwiza. Abo bantu bo barakenewe. Uko turushaho kwegera igihe cyanyuma niko barushaho gukenerwa, kuko abanyabwenge, abakerensi by'Imana barushaho kuba benshi, kuko umwanzi arabizi ko afite igihe gitoya, arimo araduhindura bamagambo nko mu gitabo cy'umugenzi. Bashobora kuvuga ibyanditswe amagana, ariko ubuzima, uyu murimo w'ubuntu ukoreka mu mutima, ugahinga ukabyara imbuto utagaragara muri twebwe. Ndakwinginze gufata akanya, wowe utareba mugenzi wawe, akanya ka uvuga uti Imana nkuzaniye ubuzima bwanjye, sinzi uko mumeranye. Niba mumeranye neza, urushaho gushorera imizi muri we. Niba hari aho watanye, mubwire ngo ndagarutse, ndifuza ubuzima bwera imbuto zikwiriye abihanye. Ndifuza ko uyu murimo wakoze mu buzima bwanjye, ngo wowe watangiye umurimo mwiza uzawukomeza, niko kurizerwa. Ariko si uwo murimo yatangiye urimo uragaragarira muri wowe, imbuto zawo zirahari, kuko data arizerwa, ntitwanabitindaho, arizerwa, ibyo avuga arabikora, azatugirira neza. Ni data yaratubwira ngo ko turi babi tukamenya guha abana bacu ibyiza. Turi babi, turi abantu bahindagurika, ariko tuzi guha abana bacu ibyiza. Nababwiye ko mfite abana bakuru, ariko iteka manumva bamera neza, manumva ntawe wabura icyo kurya, manumva kandi ni bakuru bakorera n'amafaranga nabo ku giti cyabo, kandi ndi mubi. Data azatugirira neza, imigambi ye ni ukutugirira neza, we ntahindagurika. Ariko reka tumusabe imbaraga natwe zo kudahindagurika. Dufite umurimo umwe rukumbi wo kugaragaza Kristo. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo amaze kutwunga n'Imana, Kristo amaze kutwunga n'Imana, yaduhaye umurimo umwe rukumbi ukumwunga n'abandi bana. Bazungwa nawe gute? Ko ari twebwe bareba, barakureba bagakizwa,
cyangwa bakakureba bagatuka ibyo gukizwa, barakureba bakifuza ubwo buzima nubwo wenda baba batarabushobora, cyangwa bakakureba bakabuzinukwa bakavuga ngo ni ibinyoma, ngo araje dutera igipindi, ngo si ukuririmba se gusa yarangiza akaba rugira akajagari ahangaha turara, si ukuririmba se gusa yarangiza. Imana iduha ubuntu bakundwa kandi burahari ku bwacu. Nitwe ntumwa mu cyimbo cya Kristo, niwe ntumwa mu rubyiruko, urungano n'ibihinyuza byinshi na pressure yuzuye ku rubyiruko. Pressure, izi mbuga zatuzaniye pressure, kuko urareba buri mukobwa uko abayeho, ukareba buri muhungu uko abayeho, bikadutera pressure, bikadutera igitutu cyo kumva twatunga iby'isi byose kandi mu gihe gito. Ntabwo ibyo bintu, ntabwo ari uko Yesu akora. Iteka ibintu bya Yesu bitangira buhoro buhoro, niyo azanye umugisha awuzana buhoro buhoro, kuko awunkubiseho napfa anjyana buhoro buhoro, na mwizerwa muri bike akanyongera ibindi. Nuko Yesu akora, niko akora. Satani ni uhutaza akabeshya kugira ngo areshye ibihumbi. Yesu ntareshya, asanga ko tumukurikira tumaramaje. Yaravuze ngo umuntu niba ashaka kuba umwigishwa wanjye ngo niyiyange, narangiza yikore umusaraba nkurikira. Aravuga ngo nta muntu ufashe isuku ureba inyuma ushobora kuba umwigishwa wanjye. Ntashaka ko dukebakeba, arashaka ko tuza tuje. Niyo mpamvu atakureshya, ahubwo agira ngo ushorere imizi muri wowe, muri we uzi icyo ushaka, umenya amakuru ye, uyashoreyemo imizi, ijambo rye ugenda urigirira inyota, ukamukurikira wavuga ngo nubwo haba gupfa namukurikira. Aragukeneye rero ngo umuhagararire, ni wowe afite mu muryango w'iwanyu. Agakiza nakiri iwacu kazanywe n'abana batoya bigaga muri segonderi. Bukeye barakizwa, bukeye tukajya mu bitaramo byabo kuko bakijijwe. Bukeye nanjye ndakizwa, n'abandi turakomeza turakizwa. Muri ab'umumaro mu bwami bw'Imana, ntago muri batoya mu bwami bw'Imana. Muri ab'umumaro, muracyafite imbaraga z'ubuzima zo gukora z'ejo hazaza, kandi izo mbaraga zanyu mufite umwanzi arazishaka. Niyo mpamvu mukwiriye kuba muri Kristo n'amaguru yombi, kuko nushyiramo akaguru kamwe ukasiga kandi hanze, umwanzi azagutwara. Bihinduka agakiza katarenga imiryango y'ishuri, bihinduka agakiza kataguherekeza mu buzima bukurikiyeho. Nyamara imbuto ye ni nzima, ariko icyo tuyi-exposaho, icyo tuyiha, icyo tuyivomerera nacyo, nicyo gituma igura cyangwa ikagwingira. Ndasaba umuntu wayoboye gahunda ngo aze amfashe gusenga. Aramukozi w'Imana tuyoboye muri gahunda. Utekereze ku buzima bwawe, niba wifuza kwimika Kristo mu buzima bwawe. Utekereze umubano wawe na Kristo uko umeze. Niba umeze neza nkuko Pawulo yabwirira itorero, ndagusaba kurushaho kwigira imbere mu rukundo. Niba utameze neza, ubuntu bwe buri hano kugira ngo budushoboze. Nahaguruka tugasenga.